hari ibintu byaduteye nanjye ndimo ntago ndi bwikuremo hari ibintu byaduteye hari ibintu byabateye bitazanwa n'umwuka wera mana ishimwe ko mwaje gusenga muri urubyiruko ubwoba rero mfite ubwoba mfite ubwoba mfite nuko mu myaka 50 iri imbere uretse Yesu utubereye maso hari igihe umuntu azajya kumbura ibintu yigeze kuba mukera ukumbure kubona abantu baririmba bakarira rero iyo wahuye nayo ikagukeba wihangane ni nkukomere tuzajya kwivuza mubona nanjye ndi umukobwa nkamwe ndi urubyiruko nkamwe ariko buri iyo wisuzumye ubona uri umuntu wima tubwiza nyukuri wagakwiye gutobora amatwi umwuka wera yakubwiye ngo ndabona kwambara amaherena bizakubera hanyuma ukabona ukajya gutoboza muri hano wagakwiye kwisiga ruje bisi bimwisiga kumenwa na zarabero n'ibindi umwuka wera yakubwiye ngo ndikubona iminwa yawe idatunganye shyiraho urundeho umutuku n'umukara n'ubururu n'icyatsi niba koko mwemera ko muri abana bima nimwicare hamwe tuganira iby'abana bijuru tugakina filime y'ubuzima bwawe mwisimuka urumva wakicara hano tukayira gahita tukubona usasera muri geto karabaye nono tugahita tukubona baguha karese kandi ku cyumweru ntushobora gusiba amaterane waraye muri byo icyakora imbabazi z'imana ziri ku buzima bwawe ariko uzasigarana igikomere cy'ibyo wakoze noneho shera azakubaza ati shera uri isugi wumva ukuntu uzarya iminwa nawe uri bihemu nubwo beka itakuzi na bener ariko nawe uri bihemu urarazi imitima y'abana b'abakobwa n'abahungu ku nkeke ubarazi ijoro barabatekereza runaka arankunda we bakarara bashikagurika ngo ni ukuri Jean Paul arankunda we ukava muri saro ukaza muri repetition uvuye kozwa n'umugore cyangwa umukobwa yaguteye karese mu mutwe ngo musuzure umwuka wera mukuyehe muzavuza ibikubi umwuka wera ntahari ngo kuko utamusanze muri geto cyangwa utagusanze muri geto ngo biratandukanye ngo uwo muri saro ngatandukanye n'uwo muri geto yo ninde wabibabwiye intoki zabo muri geto zimeze nk'izabo muri saro basubije mu izina rya Yesu amahoro y'Imana nabe muri mwe turanezerewe kubana namwe dushimiye Imana ko iduciriye inzira tukaboneka muri iri joro kandi dushimiye n'abayobozi b'itorero ndetse na Migisha wabigizemo uruhare kugira ngo tuze kubana namwe muri iri joro ryihumure Imana imuha umugisha kandi namwe mwagize neza kuza tanga imibiri yanyu kugira ngo ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana ariko kuyikorera kwanyu ukwiriye amen katubinginge kubwo icyubahiro cy'Imana n'icyanyu egera imbere abantu bari inyuma ba kubwo icyubahiro cyanyu mugomba n'imyanya mwahisemo kwicaraho ariko ndabahinguka mukeya kubera turi nijoro ako ndibo satire cyane amen naho muraza kunyikiriza mukoresheje imbaraga mwakoreshaga mubyina ko nabyo ni byiza turasoma igitabo cyo kubara nabazanye bibiliya muri telefone namwe murabyemerewe akibazo wakoresha telefone cyangwa ugakoresha bibiliya isanzwe icy'ingenzi nuko usoma batanzi cyangwa bambonye ubwa mbere nitwa Joseline Mukatete ndi umukristo ukunda Yesu ibyo birahagije Imana ntigira idini iyo mpamvu no kwipresenta tuvuga amadini tubamo nabyo biraciriritse nibitoya ariko ndi umukristo ukunda Yesu ukunda n'ahantu hari abantu bavuga Yesu iyo hatarimo Yesu ntago nahicara keretse mpicaye nshaka kumubabwira ariko iyo Yesu adahari ntago ndyoherwa kubera ko haleluya Bosco yararirimbye aravuga ngo utarigeze kumenya icya Imana yamuhinduye
icya ku bwacu imutanga mu maboko y'abanyabyaha baramubamba asohoza ibyanditswe kuri we atanga ubugingo bwe kugera ku gupfa kugira ngo aronke ubugingo bw'abenshi ni muri Yesu Kristo kuririmbwa zonyine ibyo nibyo abera bakwiriye kumva ibyo nibyo isi kwiriye kumva bitandukanye no kubwira abantu kawunga n'umuceri ibyo nibito abantu bakwiye kumenya ko Yesu yatwunze nima haleluya abantu bakwiye kumenya ko twabonye utwunga n'Imana ari we Yesu Kristo ashimwe Yesu ko yemeye kuza ibindi nibito ibindi nibito some igitabo cyo kubara icyo cya 12 bana we minota bampaye se ntago niko ntacyo kubara 12 umurongo wa mbere igitabo cya Mose cyitwa kubara hanyuma abantu mwaje gusenga iri joro mukaza nta bibiliya muzanye mufite ikibazo gikomeye kubara 12 murongo wa ariko ndabaha keya ndabasomera nta kibazo nanjye ubutaha wenda nzabasanga mu zindi serivisi mu mpeke kubara 12 umurongo wa mbere ni amagambo asa naho ari maremare ariko ndayasoma yose imirongo 16 ntago ari myinshi aravuze ngo Uwiteka ateza Miriam ibibembe Mose aramusabira Miriam na Aroni banegura Mose kubw'umunyetiyopiya yarongoye kuko yarerongoye umunyetiyopiya kazi baravuga bati nukuru Uwiteka avugira mu kanwa ka Mose musa twe ntatuvugiramo Uwiteka arabyumva kandi uwo mugabo Mose yari umugwaneza arusha abantu bose bo mu isi Uwiteka atungura Mose na Aroni na Miriam ati nimusohoke uko muri batatu muze mu ihema ry'ibonaniro barasohoka uko ari batatu Uwiteka amanukira mu nkingi y'igicu ahagarara ku muryango w'ihema ryera ahamagara Aroni na Miriam bombi baraza arababwira ati nimwumve amagambo yanjye niba muri mwe hazabaho umuhanuzi mwiyerekwa niho Uwiteka nzamwimenyeshereza mu nzozi niho nzavuganira nawe mugaragu wanjye Mose siko ameze akiranuka mu rugo rwanjye hose wowe tujya twivuganira n'akanwa kacu neruye atari mu migani kandi ishusho y'Uwiteka ajya yibona nuko niki cyabatinyuye kunegura umugaragu wanjye Mose bikongereza uburakari bw'Uwiteka aragenda cya gicu kiva hejuru y'ihema ryera kiragenda Miriam asesa ibibembe byera nk'urubura Aroni ahindukirira Miriam abona ashesha ibibembe Aroni abwira Mose ati databuja ndakwinginze yo kudushyiraho igihano cy'icyaha twakoreshejwe n'ubupfu tukizanira urubanza ndakwinginze ye kumera nk'igihwereye kivutse kiboze mu ruhande rumwe Mose atakira Uwiteka ati Mana ndakwinginze mukize Uwiteka asubiza Mose ati yaba se yamuciye mu maso gusa
yakozwe n'isoni iminsi irindwi bamukingiranira inyuma y'ingando z'amahema amara iminsi irindwi abone kuhagarurwa bakingiranira Miriyamu inyuma y'ingando amara iminsi irindwi ubwo bwoko ntibwahaguruka Miriyamu atarahagarurwa nyuma ubwo bwoko burahaguruka buva Haseroti bubamba amahema mu butayu bw'i Parani amen ubutumwa bwiza ni isezerano rishya kuganditswe na Matayo igice cya 13 murongo wa 24 se mukundi ijambo ry'Imana hanyuma hano turi muri veye turi mu masengesho nubona umuntu yananiwe mubiri ubunaniwe ndabizi ujye umukoraho umubwire uti kanguka wumva ijambo ry'Imana ego kugira ngo tubane maso twese Matayo 13 murongo wa 24 mu isezerano rishya cumi na gatatu murongo wa 24 aravuze ngo nuko abacira undi mugani aravuga ati ubwami bwo mu ijuru bugereranywa n'umuntu wabibye imbuto mu nziza mu murima we nuko abantu basinziriye umwanzi araza biba urukungu mu masaka aragenda nuko amaze kumera no kwera urukungu narwo ruraboneka abagaragu be baraza babaza umutware bati mutware ntitwabibye imbuto nziza mu murima wawe none urukungu rurimo rwavuye he ati umwanzi ni we wagize atyo abagaragu be baramusubiza bati noneho urashaka ko tugenda tukarurandura nawe ati oya ahari nimurandura urukungu murarurandurana n'amasaka mureke bikurane byombi bigeze igihe cyo gusarurwa mu isarura zabwira abasaruzi nti nimubanze muteranye urukungu ruhambira imitwaro mu rutwike maze amasaka muyahunike mu kigega amen rwandiko Pawulo yandikiye Abakorinto rwa mbere igice cya 4 murongo wa 5 reka noneho nihute minota itaza kunshirana rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto igice cya 4 rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto igice cya 4 murongo wa 5 rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto igice cya 4 murongo wa 5 aravuze ngo nicyo gituma mudakwiriye guca urubanza rw'ikintu cyose igihe cyarwo kitarasohora kugeza ubwo umwami wacu azaza agatangaza ibyari byahishwe mu mwijima kandi akagaragaza n'imigambi yo mu mitima ubwo nibwo umuntu wese azahabwa n'Imana ishimwe rimukwiriye amen twese amen uyu munsi ubwo ari amasengesho biranyorohera bitandukanye no kubwiriza ku cyumweru birihuze kunyorohera amen tujye kuganira ijambo ry'Imana rifite intego ivuga ngo ube maso kuko ibyo wakoze byose bizatangazwa ube maso cyangwa se wirinde ubyo ukora byose cyangwa se ugire attention kuko ibyo wakoze byose uriho uri muzima byose bibe byiza cyangwa ibibi hari igihe uzajya kubimurika hari umuntu ugutegereje hari ahantu utegerejwe kugira ngo uzajye kugaragaza ibyo wakoze bibe byiza cyangwa noneho muze kunyikiriza nta kibazo ndi bubigishe n'ababwirize kuko abitorero dukwiriye kumva cyane kuruta ikindi kintu icyo ari cyo cyose dufite esheke ikomeye mu gihe cyacu muri iki kinyejana ariko cyane cyane muri iyi myaka itarenze nka 20 ukomeza no mu gihe kiri imbere mfite ubwoba ariko kandi Yesu ari maso mfite ubwoba ko tugashaka abantu tukababura kandi bahari ubwoba ndabufite ko hari igihe kizagera tukajya tuba mu materaniro ariko tugashaka abantu b'Imana tukababura nibwo bwoba mfite kandi ndacyari muto nkamwe ariko mfite impungenge zikomeye ko hari igihe kizagera tugashaka abantu b'Imana tukababura ariko Imana ntizabyemera kubera ko mu bantu bari mu isi Imana yabwiye Eliya iramubwira ngo hari abandi bantu 70,000 nabitse atarapfukamira Bayali muri hano amen ubwoba mfite nkwiye kubugira nk'umuntu ariko kandi mu isi y'umwuka keretse Yesu naza agatwara itorero ariko itorero rikiri mu isi
abera bakiri mwisi abera bagihari itorero rikiri mwisi hari ibintu Imana itazemera Imana ntizemera ibura abantu bayihagararira memo nubwo abantu bakora ibyaha isika bamwe ibyaha ibintu byagakiza bikazamo agatogo bikazamo ibintu bitumvikana neza ubundi hari ibintu bitumvikana neza hari ibintu biba bitu ngiye nkunda kuvuga ukuri muri hano kandi ndashaka ko mundeba ngiye nkunda kuvuga ukuri kuko namenye ko ukuri kugenda gacye ariko amaherezo kukagera aho kujya ukuri ikinyoma kirihuta ariko kandi inyuma kikagaragara kari kinyoma hanyuma ukuri kugenda gacye ariko kukazagaragara kari ukuri ntago mu myaka mike maze nkijijwe ntago ari myinshi kuko ngewe navukiye mu itorero nkuriramo kugeza uyu munsi ntago ubuzima bwo hanze mbuzi ariko mu myaka mike maze mu itorero muri ibi bintu bya Yesu sinigeze mbona aho abantu basenga bakavuza induru nigeze mbabwira aho nsengera aho nababwiye sinangombwa sinigeze mbona aho abantu basenga bakavuza ibikubi ntago mwuka wera azanwa nuko twabyimye tugatera imigeri ntago aricyo kizana Yesu ntanubwo aricyo cyerekana ko abantu bafashijwe naho ntago aricyo kiranga Yesu aza mu buzima Yesu agaragazwa nuko umuntu yamaze gutsindwa mu mutima akemera intege nke ze akemera uwo ari we akabwira mwuka wera akamwe ngo mwuka wera yasimbashije ahubwo ni wowe kumpa imbaraga rero hari ibintu by'inzaduka hari ibintu byaduteye nanjye ndimo ntago ndibwikuremo hari ibintu byabateye bitazanwa n'umwuka wera Imana ishimwe ko mwaje gusenga muri urubyiruko ubwoba mfite nuko mu myaka 50 iri imbere uretse Yesu utubereye maso 50 iri imbere 50 iri imbere 50 hari igihe umuntu azajya kumbura ibintu yigeze kuba mu kera ukumbure kubona abantu baririmba bakarira apana kuririmba tukavuza ibikubi kubona umuntu aririmbira abantu bakarira muzabikumbura muracyari bato nabonye iriteraniro riri mu rubyiruko rwinshi uretse umukecuru umwe nabonye hano muri korari ariko ma muramubyeyi Imana ari gukorera Imana mu gihe kigoye mama biragoye kandi njye nabwiye Yesu namwe ngo Yesu muri pefa umpe kukuvugira nk'uko wakavuze uhari haleluya iri joro no kuvuga Yesu nk'uko yakahahagaze akavuga ikinyejana cyacu kiragoye mana nyiribihe kirimo urubyiruko rukunda Yesu ariko batagaragaza urukundo bakunda Yesu no bisigaye bimeze nka sixe ni ibintu biryoshye memo n'ubundi kuvuga hari abantu bari kuri WhatsApp ndi kubona ni ibintu biryoshye birimo sixe bishop wanjye ni runaka urumva apotere wanjye kumvira ifiyeri yo kuba apotere runaka ari umushumba wawe mva kamero kisiga n'amarange wa mugani wanyu kubwe umushumba wanjye ni runaka abantu ntibakira aba Yesu abantu babaye ba mushumba runaka Yesu yambwiye ngo nze mbabwire ngo nimurinde ibyo mukora none hari igihe muzabimurika twese haleluya duce inyuma y'ukuri kugira ngo tubabembereze ngo mutava muri pefa ngo mukagenda urabona ngo ubu nituvuga ukuri ngo abantu bose ngo bazagenda badushireho simwaje gusenga mwanyikirije simwaje gusenga kandi ijambo ry'imana ni inkota iyo umuntu afashe inkota mike umuntu yafashe inkota arigengese akora atanse akavuga inkota itankeba rero iyo wahuye nayo ikagukeba wihangane ni nk'ukomeretse uzajya kwivuza mubona nanjye ndi umukobwa nkamwe ndi urubyiruko nkamwe ariko iyo wisuzumye ubona uri umuntu w'ima tubwiza nyukuri Imana ibwira Aroni ndaza
mubiri mukwiye kurinda mukarinda gakiza mukarinda Yesu muri mwebwe ndababwira uburyo bubiri ndababwira mu buryo bw'ubuzima busanzwe bo twigishijwe igice cy'umwuka igice cy'umubiri kirasigara niyo yesheke twagize cyane cyane ku bantu cyane cyane abana bakuriye mu idini bakuriye mu itorero bagize yesheke yo kubwirwa Yesu gusa w'iby'umwuka ntibabwirwa Yesu ushobora kubafasha mu by'umubiri niyo mpamvu abantu bakumbura mu isi niyo mpamvu ujya ukumbura mu isi ukambara ubusa no kuruhimbi muri hano wigishijwe Yesu w'idini uretse ko Yesu w'idini ntabaho hari Yesu Kristo umwana w'Imana amen niyo mpamvu ukiyibagirwa kuri umwana w'Imana eske abana b'Imana bakwiye kuba bambaye bate bari ku ruhimbi noneho ufite Yesu wa mama wawe ufite Yesu wa so Yesu wa anti Yesu wa onkle Yesu wa bishop wawe Yesu wawe ntarakuba niyo mpamvu utajya ugira isoni zo guhagarara ku ruhimbi wambaye ubusa kubera mu isi bigaragara ukunda Yesu uri mu idini ariko wagera inyuma y'idini Yesu ntumukunde niyo mpamvu mujya kurahura imico y'abapagani mukayizana no mu nzu y'Imana bibiliya ivuga ngo abayoborwa n'umwuka bose nibo abana bane ntabwo ari abana ba Paul abayoborwa n'umwuka bose nibo abana b'iki ubundi wakagiye kujya gusukisha umusatsi umwuka wa yakubwiye ngo jya kuwusukisha muri hano wagakwiye gutobora amatwi umwuka wera yakubwiye ngo ndabona kwambara amaherena bizakubera hanyuma ukabona ukajya gutoboza muri hano wagakwiye kwisiga ruje bisi mwisiga ku minwa na za rabero n'ibindi umwuka wera yakubwiye ngo ndikubona iminwa yawe idatunganye shyiraho urundeho umutuku n'umukara n'ubururu n'icyatsi niba koko mwemera ko muri abana bima nimwicare hamwe tuganire iby'abana b'ijuru twese haleluya niba mwemera koko ko muri abana bima nimwicare hano muri aya masengesho mwateguye tuganire iby'abana b'ubwami sino muzakunda idini ariko mudakunda Yesu murahari koko muririmba Yesu wa kandi mufite utuzina twiza ngo murabaye ngo ba anointed choir ngo ba bayumbe choir ngo ba ufite utuzina twiza twakabazamuye tukabageza mu bwami ufite utuzina dusize dufite amazina meza y'aba apotre dufite amazina meza y'aba bishop Yesu akwiriye kuzamurwa wenyine ni Yesu ukwiye kujya kuri afishe ni Yesu wenyine ukwiriye mbere ndarikunda cyane ariko ntago bikwiriye gutuma Yesu atagaciro muri nyego Joseline yazamutse muri hano kuranga abayumbe ngo baradutumiye ngo tuzaza ngo turi abayumbe reka mukaza hano muri pepe ibintu mwabikomeje urumva ngubu ngo dufite ngo kora ari yabashyitsi ngo yabayumbe n'abayumbe se basi harimo nimutagendana na Yesu musaba abayumbe binaha ariko nimugendana na Yesu musaba abayumbe b'ijuru hanyuma Imana ntikeneye ko twitwa amazina meza ngo baduhe protokole ngo badutwaze ibitabo ku ruhimbi ngo Joseline mukozi w'Imana ngo yaje ibitabo mbivanye mu gatenga mbigeza hano hanyuma kuva hano ngera hano nibyo binani nanabitegewe nabitangiye n'amafaranga yanjye isakoshi yanjye nayisa niyengeje Joseline nzi ibyo napakiyemo ndinda nza kuvuna abana b'abakobwa hano nka baramba ndabahemba se kwasa si Yesu dukorera se databuje umwe Yesu databuje anzamuko era nacogora kwisha ubuntu n'urukundo afitiye masi mirimo yo mwisajya maninyirangiza asa mpamaga nangese mwijuru ndababwiye se ko Yesu bamutwazaga ibitabo
bavuga ko Yesu bamutwazaga ibitabo. Oya. Yanyuraga hano bati kirahanyuze cyane Maria kirahanyuze. Ariko intego ari yo kuducungura. Ndashimira Yesu wabigeze wageze ku ntego. Ariko mwamukomeye amashyi tukamushimira. Haleluya. Rinda gakiza rinda ibyo Yesu yashyize muri wowe. Hari igihe uzicarana na wakubwira ngo mbwira ibyo wakoze. Hanyuma rero kuko ibi bintu byajemo piano birimo umuziki birimo urumva biraryoshye tubibyiniramo ibikubi hano hakugira ngo turagiye inka ibintu by'uyu muhungu wagiye adaterese ibintu by'uyu muhungu wagiye atubatse inzu ibintu by'uyu muhungu wagiye mu ijuru ntababwiye shari yes uyu mwirirwa imbere mukamurara imbere yes uyu wagiye nta birthday bamukoreye nta keke bigeze bamukatira namwe ngo banga kuzi bakorera mukarakara iyo bagiye mu uyu mwe ejo ntibazi wawe bararakara ngo baranyanga yesu yagiye ntawe umukoreye birthday yagiye ntawe yita shushube nkabira bibaraza amajoro hawa yagiraga yarebye umusaraba buri umwanya wo gutereta birava ngo kubwa iby'ibyishimo byari byaramushyizwe imbere yarebaga itorero yabonaga wowe nanjye akava ngo yasinziye nduza mu mumpera icyubahiro we wose nkawe ukimwimye ngo bigenda bite wowe ubundi uretse ko ubu wikomeza ufite imyaka 19 nyine ukikomeza nugira 30 none ufite nabo utegeka urumva hatazashya mugane wa niba imana ikubwiye ngo mpereze icyubahiro ukakiyima ahira ngo noneho tuyihe icyubahiro ureba biraryoshye cyane amen ese kumwaje gusenga kandi mwizanye hari uwabahamaga njye nigeze nguhamagara ngo uze gusenga amashyi mwanga gukomera imana muzayikomera bantuze aya maboko mwanga gutegera imana muzayategera ntuzi kandi uzayatega ku neza no ku nabi ariko uyu munsi imana iduhaye promosi ijambo twasomye uyu ni miriyamu ni umugore ni umukobwa waririmbye utagira ngo nibira byacu twirwa dufitira ahanga miriyamu yararirimbye abantu miliyoni ebyiri barikiriza nta repetition yararirimbye araririmba bamaze kwambuka inyanja itukura araririmba abagore baramwikiriza n'abagabo n'abakobwa n'abana ureke wowe ururimba muri pefi nduruzi kavuga ngo ubwo batampemba ngo sinzagaruka uzabireke ndakubwiye ko muri rusengero harimo business impossible si bya Yesu turabicuruza ducuruza amaraso ya Yesu oya wino curanga ukabyanga kandi tubona kubikwiriye tuzayagu ariko ntago ari itegeko itegeko ze gucuranga tukaguhemba muri hano mwaje gusenga nuwo Joseline mwashyize hariya n'akazi kayo ariko mukanya mwarimu rwose arabahumuriza bakuru Imana imfashe mwarimu rwose umwuka wera we mwarimu rwose kwiza rwose muhumure ikomeretsa ni nayo yomora ariko ifite uko yomora abo yomora ntago yomora n'abazayi imana yomora abo yakomerekeje ariko abikomerekeje arirwarize ese muri hano twese haleluya we Miriam yararirimbye ureka ibi byanyu hano mwirirwa muri dore mi fa sol la si do umugore yararirimbye induru ziravuga Miriam Miriamu yararirimbye ngamaze kubona bambutse inyanja itukura aravati nimva aha ntaririmbye ndaba ndi umuzayifu araririmba aravanga ifarashi n'uwihetse Uwiteka biroshye mu nyanja aravanga umwuka wo mu mazuru y'Imana ugeze mu mazi amazi arirundanya aravura araririmba abisiraheli bose barekiriza Miriamu yararirimbye uvuga ngo Miriamu yararirimbye wowe wari waririmba ntaririmba wowe uririmba
ndaririmba muri pefinduruze kavuga ngo urabona ngo nge ngomba muri worship team ngo nahari ntajyakora uzagenda ureko ni mani hamagara abandi bakaka hane fita abakozi mani fita mani fita abakozi uzagira ngo uri bucura ku mana rero imana iracyabya imana ntiboneza urubyaro Anuyu munsi racyabye ara kandi byara abakozi Imana ibyara abasana intare ibyara intare ihene ibyara ihene intama ibyara intama Imana ibyara abana b'Imana Twese haleluya Miriam araririmba induru ziravuga bageze hakurya barabati dufite umugore kandi uyu Miriam yari mushiki wa Mose gurutse munda yasananye Bibiliya ivuga ngo Abisiraheli bageze mu butayu ubutayu bumaze kubakanda ubutayu bumaze kubamaramo imiteto yose urabakanda bakajya banywa amazi ariko Imana yabahaye bakarya manu ibiryo bimwe byonyine baryaga manu yarasobanuraga ngo ibi ni ibiki Abisiraheli barakubitika Imana ibagaburira manu barasonza babwira Imana ngo turashaka inyama Imana ibaha inyama Imana ifite ibiryo Imana ifite iki Imana ifite ibiryo nabiri kugaburira n'ibya Imana ifite ibiryo Imana imbwira Mose namubwira ngo Mose we amaboko yanjye ashoboye guhamagara inyama yandi ubwira Abisirayeli kejo bazarya inyama birava ngo Imana ijya mu nkware cyangwa mu nkoko cyangwa se mu bishuhe abahanga baravuze ngo byari kuri Mer Mediterane Imana ihamagara inkoko ziraza Imana ifite ijwi rihamagara ibyaremwe byose bikayita ijambo rye rirarema Jamborjima rira rema ijamborje rira ntabgarumu ntungibeshe ivuse irabikora orurema niryo sinarye ijamborje rira yashizwe shuri teka Nimanire ndakwera kwayo ururema niryo sinarye ijambo rye rirarema jambo ry'Imana rirarema Imana igaburira Abisiraheli inyama bararya bagira bate bararya bwira Imana ngo uri Imana itanga inyama Imana ni Imana itanga inyama Imana ifite busheri Imana ifite inyama. Amen. Mutanyikiriza. Twese amen. Abisiraheli bararya, baranywa, barahaga, bagubwa neza. Imana ntiyabicisha inzara mu butayu. Iri jambo twasomye rero, bari bageze aho, murabyibuka ko bagiraga inkingi y'igicu yabagendaga imbere. Ku manywa ikababera inkingi y'igicu ikabayobora. Nijoro ikababera inkingi y'umuriro ikabayobora. Iriya nkingi yasobanuraga Kristo. Urubu buzima iyo tuyobowe na Yesu aho Yesu ashaka ko turara turaharara aho yashatse ko twirirwa tukahirirwa kuko ni wuzi imbere hacu Yesu ni wuzi imbere hawe yamambu yabwiye kuro aramwe ngo nzakugenda imbere ahataringaniye mparinganize Yesu ni wuzi imbere hawe giragurutse Yesu ni wuzi hadwa inyuma y'izo ntoki aho zigarukiye Yesu azibiri ibikurikiye inyuma kahirirwa yababwira ngo uyu munsi murarara ha bakaharara mbifurije kuyoborwa n'inkingi y'igicu nijo rikababera inkingi y'umuriro mu izina rya Yesu hanyuma rero ijambo twasomye bari bageze aho Miriam na Aroni urumva bari baganitse urumva abantu baricaye bari kuganira Miriam na Aroni rero ngo bagire ikiganiro turi ku ijambo rivuga ngo nimurinde kuko ibyo mukora byose izashyirwa hagaragara izaboneka amen Miriam na Aroni bo baricara baraganira bakora ikiganiro baganira ku muntu w'Imana witwa Mose witwa baganira kuri Mose baramuvuga bamuvuga Imana yumva ndashimira Imana yumva ni Imana mwicaye imbere
imana yumva vuga ngo ni imana yumva ntago rega ndibwemera musinzira no impossible ntago muri businzi ni imana yumva ni imana yumva ikumva nibyo kuri telefone imana ni imana ni izino gusoma na message imana izino gusoma message zanyu we kuri telefone haba kuri Twitter haba kuri Instagram haba kuri WhatsApp ha imana izi gusoma utagira ngo ni sheri wawe uzi gusoma gusa imana izi gusoma ujya gusendinga byarangiye yasomye kare bimwe mu bintu imana izakwiza kuvuga ka ka message wohereje cyaje kavugaga ibiki imana irareba amen Miriam na Aroni bavuga nabi Mose umuntu w'imana imana yu imana ibwira Mose iramubwira ngo nabumvishe bakuvuze ubahamagare ubazane mu ihema yibonaniro ubazane tuvugane kandi byo nshaka kukubwira nabikubwira muhageze ngo bahaguruka ari batatu Miriam na Aroni na Mose ngo bagenda ku ihema ryibonaniro aho Uwiteka yajya gavuganira na Mose Bibiliya iravuga ngo nuko igico cyiza ku ihema haleluya ngo bumva ijwi rivuga ngo mwaneguye umugaragu wanjye Mose ibintu Miriam na Aroni bakoze bari bazi ko Imana itabyumvise ariko amaso y'Uwiteka n'amatwi y'Imana yari yabyumvise Imana ifite amatwi yumva Imana ifite amaso areba Imana ifite amaboko akora Imana ifite ibirenge iragenda Imana irashoboye twese ngo mwebweho nzajya mvuganira namwe mu nzozi no mwiyerekwa ariko Mose umugaragu wanjye nzajya mvugana nawe imbona nkubona ngira namwiratira ababwira ngo mwebweho ntimurakanambona ariko Mose umugaragu wanjye yarambonye bifurije kubana n'Imana mwiboneye biroroha migi biroroha kubana n'Imana wiboneye biroroha kuririmbira Imana wumvise biroroha kubyinira Imana wabonye biroroha haleluya biroroha cyane kuko ibintu ukora byose ntibirangirira mu isi bigaragara ahubwo birangirira mu isi bitagaragara bigira umusaruro mu isi biboneka no mu isi bitaboneka Imana ibaha imbaraga zo kuyikorera mwarayibonye amen Imana ibwira Aroni na Miriam irababwira ngo mwebweho nzajya mvuganira namwe mwiyerekwa nimbahaga promotion mbasange mu nzozi ariko Mose umugaragu wanjye nzajya mvugana nawe imbona nkubona yaranambonye icyabaye wa Miriam waririmbye za ndirimbo zikomeye wa Miriam Imana yahise imuha ibibembe muri Israheli cyari ikintu gikomeye cyane iyo umuntu yarwaraga ibibembe ni nko kurwara korona mu gihe cyacu nako byabaga binakazi nta n'uwabaga wemerewe kugukoraho nta n'umuntu wabaga wemerewe kugira icyo kumarira bana gusohoraga inyuma y'umudugudu bakakujyana inyuma y'ingando bakakujyana inyuma y'abantu Aroni na Miriam bavuze nabi Imana irabihanira bisobanuye iki biravuze ngo ibigeragezo byose uhura nabyo utagize mu ruhare Imana izaguhorera bas intambara zose urwana ntago tuzitsindisha kuva mu bantu hari ibigeragezo bizanwa n'abantu ubundi hari ubwoko butatu bw'ibigeragezo hari ibigeragezo bizanwa n'abantu memu nawe ushobora kubigiramo uruhare muri hano ikigeragezo wagize mu ruhare ubana nacyo ubana n'igikomere cyacyo ni Imana yakubabarira usigarana inkovu zacyo si twari nditateganyijwe ubwo twari ikinyenda ubu kiri umukobwa cyangwa uburi umugore none rero amasengesho y'abarokore uretse n'abababyaye n'abasambanye rimwe gusa byarakurangiranye ntukiri umukobwa uri umugore nigire hano hirya mu bayumve n'abanya ari bo bafashe hanyuma rero ese muri hano niba uri umusore ukaba waracitse bayi mu basore uri umugabo kuko iby'abagabo bakora nawe wagize gute hanyuma rero amasengesho yo kubesha Imana muyibwira ngo mana ngo turi abasore ngo urabona ngo ntange ngo ukaze ngo muri ntuze ngo urabona impossible uri umusore uri umugabo
Ejo hagera uti nzongera ejo uti ndacyabisengera Yakobo yahuye na marayika Yakobo yahuye nande camwanyikirije ko nabakunze Yakobo yahuye na marayika kandi Yakobo aherukana na se yitwa Esau murabyibutse mwasomye bibiliya abayumva bibiliya mwarayisomye Yakobo yibye yatwaye umugisha wa mukuru we murabyibuka ko yatekinitse yambara imyenda ya mukuru we Esau yisigaga parufe gasa akadeodoro gasa na ka Esau yishyiraho ibintu ibinani ibyoya kuko Esau mukuru yagiraga ibyoya byinshi hanyuma murabyibuka ukuntu se yamufumbuye ariko kubera yari umusaza buruka bigenza arambwira ati ariko se mwana wanjye ko numvuri Yakobo mwijwi ariko nagukoraho nkumvuri Esau arambwira turabona papa nahiriwe kuwiteka aturabona imana yangiriye neza ati none ndaje isaravuga atereka ngo uhumugisha nta kibazo ariko ndi kumva ijwi ari Yakobo ariko nagukoraho nkumburinde mu gutaha rera amazi imyaka 20 kwa Labani yahuye na marayika yahuye nande uzi ikintu marayika araje gukora yaraje kureba ko Yakobo yongera kubeshya Umuseke marayika arambwira ngo ndekura ngende Yakobo arambwira ngo ya sinkure kurutama iki sinkure kurutama uyu mugisha umugisha ari n'abarokore mwitiranya Paulo yandikira Befeso yarabandikiye arambwira ngo ndashimira Yesu Kristo yaduhinduranye bazima na Kristo ayashimiraga Imana ariko ndashimira Imana yaduhinduranye bazima na Kristo kuko twebwe twari dupfuye iratuzura itwicazanye na Kristo mu buryo bw'umwuka mwijuru imbere y'Imana hanyuma nimwumve fenomene icyaba marayika ya ijuru ryagira ngo ryongere ryumve ko Yakobo yongera kubeshya avuga ko ari Esau ngamaze gukirana na marayika amaze ubu hari ibintu wakirana namo n'Imana Imana ikagushaka ikakubura mu isi y'umwuka kubera muherukana uri Esau kandi uri Yakobo hari amasezerano yababuze kuko mwabeshye hari imigisha yabusanye namwe kuko mwabeshye hari ubuzima mutazigera muhura nabwo igihe mutarabwiza marayika ukuri Mana ishimwe ko mwaje gusa bibinavuga ngo nuko marayika amukora kunyonga imutsi w'itako rye ngahita atambuka agenda yabaye kajorete abwira marayika arambwira ngo oya ntabwo nkurekura aramubaza ngo witwa nde marayika abaza Yakobo aramubaza ngo witwa nde arambwira ngo nitwa Yakobo njyandi Yakobo ndi umujura ndi umuriganya data amperuka ndi Esau impumuro yanjye yari Esau imyenda yanjye yari Esau ibikonjo ibyoya byari Esau ariko ijwi ndi Yakobo nabeshye data birakunda ariko sinabeshya marayika nabeshya ababyeyi birakunda ariko ubwo Yesu duhuye sinamubeshya nabeshye mama birakunda ariko ubwo muhuye na Yesu muri iri joro mu masengesho sinshobora aramwe ngo Yakobo trebyen uvuze neza twari tugira ngo twongere kumva kubeshya twagira ngo twongere kumva kubeshya aramwe ngo noneho kandi wavuye iwanyu witwa Esau imbere ya so ariko ntuzasubira yo witwa Yakobo izina wari ufite kuri so wari Esau kuko aha umugisha wa mukuru wa
ariko ntugomba gusubira yuri Yakobo wo mu mutima icyo tugukoreye tukwise Isla bisobanura ngo ubwoko El Ema ubwoko bw'Imana uri Isirayeli muri wowe niho imiryango yose yo mwisi izahererwa umugisha reka nkubwire muri iri joro n'ubwiza Yesu kuri hari umugisha w'uruhererekane hari umugisha w'igihe kirekire ugutegereje ariko akondisiyoke kubwiza Yesu kuri ukamubwira ibyakubayeho mubwire ngo papa ziko ndi umusore ariko already narangiye bwira Yesu mubwira ngo ibyo ntambwiye ababyeyi ndabikwibwirira kuko amaze iminsi mu idini ntarahinduka ariko ubwo mpuye na marayika mubyine mu mubonye gym y'ubuntu kuko hano niho mubyinira ubuntu mugakora siporo ariko icyama bigahindura umuntu w'inyuma bigahindura n'umuntu w'imbere atayo mashara ya Yesu twayakomere cyane haleluya yes nuse tubabwira iki kintu hari ibyo ngivyo turabwira ubutumwa bwiza ngo bubahindure mugere ku gihagararo cya Kristo isi cyane abasore beza nkamwe bagomba gukorera Yesu ariko bakamukorera mukuri no sikuntu muri beza sikuntu muri smart murakeye nunuzi kubabona mukeye mu mutima munakeye ku mubiri hako bisa mu bwami bw'Imana narababajije ubushize hano naje kubwiriza ndabaza ngo mbese ubuzima bwawe bubaye filime ubuzima bwawe tubukinyemo filime nka City Made nka Seburi Koko Papa Sava tugakina filime y'ubuzima bwawe mu isimuka urumva wakicara hano tukayita tukubona usasera muri ghetto karabaye nono tugahita tukubona baguha karese kandi ku cyumweru ntushobora gusiba amaterane waraye muri byo ubuzima bwawe niba uba filime urumva wakicara muri salo na mama wawe kuba afite umugisha wo kuba bafite na papa ukabwira papa ndashaka kubereka ukuntu ntakijijwe ukabereka ubuzima bwawe niba ukinwamo filime kandi hari igihe imbere ya Yesu uzabugaragaza imbere ya Yesu uzabugara mama wawe azatinda kubumenya ariko Yesu arabuzi bwose ariko muri iri joro hari amahirwe yo kubicaremwe gisha muri Kristo Yesu mumpere Imana icyubahiro haleluya umugore wawe mwicaranye wambwiye uti sheri mwe no turebe filime y'ubuzima bwawe mukicara kahita kubona ujya gushaka izindi nkumi hari ahe izo wajyanye muri Marriott izo wamanukanye hano hepfo muri karabaye izo waye warwara igihumure ni ukuri kwiye ariko imbabazi z'Imana ziri muri riterane abasore waryamanye nabo ukuntu bangana wow zonura ninde uzagushobora gusa abakobwa uzi abanini abato ibikara inzobe ibiri kandi igitangaje gikomeye muri iteraniro nuko mudatinya kuza mu nzu y'Imana ariko nta kibazo imbabazi za Yesu ziracyahari niyo mahirwe yonyine dusigaranye nuko imbabazi za Yesu ziracyahari aracho yesha maraso igori gota n'ubu genda mwikubita imbere Fuga yuko wamubabaje Haracyonye shamaraso Higori gota n'ubu
genumwe kubita imbere vuga yuko wamubabashe ndashaka kuvuga ibintu bibiri imana igukeneyeho guhinduka bibiri mu buryo ni muri side y'umwuka no muri side y'umubiri kandi iby'umwuka bikwiye kuba byuzuzanya n'iby'umubiri aha namwe kwiye kugira échec impossible ntukemere ugire échec mu bwami bw'Imana amen ntugatsindwe Yesu akiriho Yesu aracyahari ngo duhe imbaraga zo gutsinda ntukemere kudifitinga ngo giving up komeza urwane Yesu arahari ngo duhereze imbaraga bigerageze umara umwaka udasambanye bigerageze umara amezi abiri udasambanye bigerageze Yesu arahari ngo guhereze imbaraga bigerageze kandi utabibwirijwe n'idini nuko migisha bivuga cyane ubibwirijwe n'umwuka we ntago pefa kuba musengera muri pefa aribyo bizabahagakiza impossible imana ntigira idini imana igira abantu twebwe twabyawe n'imana mwarimu twabyawe n'imana ntitwabyawe n'imbuto y'idini imana yatubyaye iratubyarira inatwibaruza iduhiranga muntu y'ijuru abana b'Imana kandi si ntiyabihindura isi ntacyo niyo ntiyaterana ntiyatubuza kwitwa abana b'Imana niyo hazi intwaro za kirimbuzi nk'iza Putin none hageze ku kigero cyo gukoresha amarobo ntibyaduhindura kuba abana b'Imana mumpere Imana icyubahiro hanyuma rero nk'isi y'ubuzima busanzwe Imana iragusaba kwirinda ibyaha icyo ni icya mbere cyonyine kwirinda kwica umuntu w'imbere ari we witwa bukingo igice Imana ikoreramo isano ufitanye n'Imana ubukingo ntabwo ibi bintu bya Imana ibizi iyi myenda mwambara Imana ntayizi izo nkweto mwambara Imana ntazizi diplome mubitse Imana ntazizi Imana ntabwo izi diplome yawe niba uyifite uramaze ntabwo Imana izi diplome kuko mu ijuru n'ibindi Imana isi igice cy'ubugingo yakubitsemo ninakibungabunga ninakishaka ninakikeneye muri aya materaniro Imana ikeneye ko ubugingo bwanyu buba buzima ntabwo ikeneye ko mugira akazi ngo muhembwe amafaranga menshi ibyo ni iby'inaha kandi mugende mutoze intoki zanyu amaboko yanyu gukora Imana izabaha umugisha bibiri abo ngo udakora ntakarye nzaha umugisha imirimo y'amaboko yanyu reka kwirirwa wicaye mu rugo genda ushakishe ukore uko ushoboye ibyo ni ibyina ariko igice cyo mupfanamo n'Imana n'ubugingo Imana ntipfana namwe ko izabahishyurira amaminerivare mukiba ibyo nibito no mu ijuru ntibanabizi Imana ikuzi nk'umwana w'ubugingo haleluya kuba migisha acuruza mu mujyi ibyo ntabwo ntibiganze Imana ntushaka kufite amaduka makuru ibyo ntabwo bitegeka Imana yagira ubwo bivuga ngo migisha wanjye aragukunda umwana wanjye aragukunda umwana wanjye akoze icyaha umwana wanjye aransize icyo cyatera Imana ubwoba cyonyine umuntu umwe wenyine agakora icyaha Imana yari kwemera igatanga Yesu ku urukundo Imana ikunda umuntu ni ukubaka ubugingo si ukubaka ibyina noneho ko mvuze ibintu by'abantu bakuze nari mvuze ngo n'iyi si yaba irimo umuntu umwe witwa wowe njyewe Joseline njyewe vuga ngo njyewe agakora icyaha Imana yatanze Yesu ku umwe wenyine kuko Imana ntigira abantu Imana igira umuntu memu n'impanga ziba zifite akantu gato zitandukaniye Imana ntigira abantu igira umuntu Imana igukurikirane muri iri joro ikurikirane ubugingo bwawe
ashaka ko igice cyawe cy'ubugingo uhuramo n'Imana gikira. Imana ifite umuti, Imana ifite urukingo rwitwa amaraso ya Yesu. Irashaka kukwamara ikagukiza ibikomere by'ibyaha wagize. Bibi byo wihamagariye nibyo wahamagariwe nabizi. Hari abantu bagize ibikomere by'ibyaha rimwe na rimwe nta n'uruhare mwabigizemo. Babyisangamo. Abahohotewe abagize bate ariko muhumura amaraso ya Yesu ashoboye komora ibikomere byose. Icyakabiri Yesu ashaka ko muhindukaho. Yesu arashaka guhindura imiterere, karakta, imiterere n'imico. Hari abantu bateye nabi muri sosiyete, hari abantu bateye nabi iyo yagusuye asiga kwibye ku buryo ugira amakenga. Hari n'abantu bazinutwa abashyitsi kubera bakiriye abashyitsi, bakira abashyitsi babi. Ukazana umukozi mu rugo agasiga kwibye ukahita uzinuka ukavuga uti sinzongera kugarura umukozi hano mu rugo. Memu nawe aho ukora bakaba ati runaka kugira ngo agaruke muri aka kazi ni ukubera iki? Ni karakta, imiterere idahuye n'ubwami bw'Imana. Yesu arashaka guhindura karakta zanyu twese. Haleluya. Niyo mpamvu Pawulo yavuze ngo iyo umuntu ari muri Kristo Yesu aba ari cya, nta kindi gihinduka hahinduka karakta. Wowe ubwo muri Joseline ubwo mungana kwa kundi keretse ibihe bikugeraho ukabyibuha cyangwa ukananuka cyangwa ukaba munini cyangwa ukaba muto cyangwa ukaba inzobe cyangwa ukabigikara biterwa n'ibyo Imana yahisemo. Ariko Yesu yasiye kugeza amahindura imiterere. Imana nyir'ibihe we twese haleluya. Urugero ukuntu Yesu ahindura imiterere, ushobora kuba amaboko yawe intoki zawe zikunda gukorakora usanga ijana ku meza yo papa akabaza ati ijana ryari rahariye he? Kumbe imiterere y'intoki byanze. Hari n'abantu bakora mu makofi y'ababyeyi babo, hari n'abagore bakora mu makofi y'abagabo babo. Imiterere ikakubwira ngo intoki zawe zijye zihora zikorakora. Ukabika aho muri klase ukabura kayoye, agakayi keza ukabura kajyanye. Iyo ni imiterere. Yesu iyo yaje, Yesu iyo yaje arakubwira ngo wantokiwe, wantokiwe. Gufata ibyo utahawe si ibyawe. Amafaranga ya bosi si ayawe, na ya bosi. Akaganiriza intoki akazibwira ngo wantokiwe. Hindura imiterere. Yesu uganiriza akaganiriza na sex. Yesu arakuganiriza akaganiriza na sex akakubwira ngo mva oya, ntuzongere gusambana, imiterere yawe yireke. Yesu arashaka guhindura imiterere. Abaje gusenga amen. Bajyane mu ijuru n'ibyintu habyabananiye. Ninde wabwiye ko Imana yajyana abantu mu ijuru bafite akavuyo nk'akabaho muri Amerika y'Amajyaruguru? Wowe Imana yakujyana mu ijuru gute? Wowe utari wamenya no gusasa uburiri bwawe ubwo mu ijuru wabusasa ute? Ngo tantine ngo arahari mu byose arabikora. Tantine se waramubyara? Ko mukwiriye gukizwa kugeza ubwo abatantine bo mu ngo zayo amenya ko ushobora no kwifurira isogisi. Imiterere, karakta zanyu zihinduke, ibitekerezo byanyu bihinduke, muhagarare ku kigero cya Kristo, mutekereze nka Yesu. Munyikirize amen, munyikirize amena. Mukobwa byuka mu gitondo ukubure. Ufite karakta mbi. Bose bazamenya kubana nawe bareke ubugome itabe Yesu. Ntabwo mwese muzabwiriza ariko imiterere izatuma abantu bakizwa. Yo, ukomye amashyi wabyumvise. Uziko ushobora gukora agakuwafi keza k'abana b'Imana, abantu bakavuga ngo natwe turashaka kujya twiyogoshesha nka mwene data.
bakavuga ati roro modo wacu kuri kuwafe ironaka babonye character babona imico baravanga reka ibi bintu natwe tubyigana uzi ko ushobora kwambara neza character yawe ari kwambara kandi kwambara neza ukarimba sukwambaye ibintu bitakubashye murashobora kwambara neza yiyubashya kandi akaba yambaye neza bose bazamenya ko mubana nawe bareka ubugome bitabe yes wakira abantu kuri telefone abafite telefone mwese amen cyane cyane abakobwa banje rero urinde uvuka he uruwahe ndaguhaye nimero yanje ndaguhaye nimero yanje character zizaguheza iwanyu bahatarimo umugambi w'Imana nimero yanje wayikuye he uruwahe noneho yakubita kuri profile yabona bidahuye n'ibyo ashaka bamwe bahita bakuri muvinga abandi bakakurya sine cyaje basubiza ntiwamenye inzira z'Imana izarizo sugira ngo bose barashaka kugutereta harimo nabagufitiye message harimo nabagufitiye amafaranga harimo nabagufitiye ineza ntago bose bashaka kugutereta karata imiterere imiterere ishobora gutuma ujya mu kazi ntukamare mu kwezi Yesu yambwiye ngo arashaka guhindura imiterere yanyu Hallelujah! Imiterere we, karaka. Imiterere yatumye Yesu abwira Petero ngo mvinye nyuma Satani. Kubera umugabo uhora uvuga no mu gihe kidakenewe. Yesu arambwira ati mvinye nyuma Satani. Mvinye nyuma imiterere ariko amaze kozura umwuka wera. Ururimi yahise arushyira ku murongo. Imana ibaho umwuka wera. Imana ibahe iki? Ukabera miterere karakta cyagatatu Imana ishaka ko muhinduka Imana irashaka ko mwirinda guhemuka yenda kugira ngo te mutise ko ntawe twahemukiye uriya wabenze se ukagenda utanamubwiye bitagishoboka uwiteka azaguhira nanjye azamire imana izaguha ibyo wifuza nanjye imana izampa ibyo nifuza dukomenyezanye inzira ijya he mwijuru hanyuma rero nawe uri kuri tondo rwa babihemu imana irashaka ko muhindura muri karakta ariko mu mihindukire ya karakta mukirinda no kuba babihemu ni gute uterata abakobwa batanu icyarimwe wahereza Sheri I love you mwijoro rimwe I love you ugashira hagatima nakaguruka nakanyugunyugu batanu bose I love you batanu bose ukabaraza rwa ntambi imitima ibahagazemo ngo bose I love you you love them or not yesu mukorera muramuzi How you love him or how you love her? Ni gute umukunda wayisendinge abantu batanu icumi. Nijoro rimwe nawe uri bihemu nubwo Beck itakuzi na Benner ariko nawe uri bihemu. Uraraza imitima y'abana b'abakobwa n'abahungu ku nkeke ubaraza ijoro barabatekereza runaka arankunda we bakarara bashikagurika ngo nokuri Jean Paul arankunda we. Mana irashaka guhindura character zayo. Abaje gusenga amen. Mana irashaka guhindura imiterere yayo. Irashaka gukiza ubugingo. Aho wabwira abantu batanu ijoro rimwe ngo urabakunda mu gitondo kuzura umwuka wera. Uzaza ukubita igikubi ntago bibaho. Batanu bose. Bose uri Yesu kare Yesu wakundiye bose cyane. Ni cyatumariye ratawa. Oh yes.
uyu nguyu ni ikigo gifasha imbabare mu rukundo. Muri hano Mana irashaka ko muhinduka muri character miterere yanyu igahinduka. Kabaho mu busima buramyima. Twese haleluya. Uyu Yesu mwirirwe imbere rero yavuye mu isata avuze I love you. Rekere na mwanya yarafite. Ba Yohana bibagiye gutereta Yohana intumwa ya Yesu. Yibagiye gutereta rinda. Wanditse ubutumwa bwiza, wanditse ibyahishuwe, wanditse inzandiko. Babanye na Yesu bibagirwa gutereta. Nta mwanya wa Sherisha usupe I love you nawo bagiraga. Iteka Imana yahoraga ibakeneye kugira ngo musabone ubutumwa bwiza. Imana yahoraga ibakeneye kugira ngo musabone ibyo muririmba. Hanyuma ukazana uti kwizera ni ukumenya neza udashidikanya. Ibyiringirwa ko bitazabura kuba kwizera we kwizera bari Paulo yapfuye adateresi na nimwumve ibintu by'abagabo muririmba bagiye badateresi ariko urasendinga icumi I love you kaza gukurima kwizera niko kumenya kose udashidikanya ibyiringirwa. Esther yabuze umwanya wo kwitera makeup. Yabuze umwanya wo kwitera makeup kuko gukiranuka abwira inkone n'abamurarabwa ngo ya nge ntaga Imana indebera muri makeup. Possible. Imana ireba mu mutima ntireba nyuma. Fresh air nziza ariko ndabona ibyo bizantinza bigatuma ntuzura umwuka. Ibyo bizankereza. Uzi kumara muri miriwari amasaha abiri. Kandi worship team ubwo mutangira repetition saa 12. Woka hagera saa 11:00 n'igice cya saa moya. Hanyuma wari uri hehe ku makeup zirajojoba. Yaravuze se eh? Dirija kakwaze se wari wagiye nanagiye muri salo, muri salo eh. Bije atunye cyererwa yeka. Nyine urabona Imana ireba mu mutima ariko Imana ikunda n'abantu bafite isuku. Ibyo birenge n'amano byanyu mwana niwe kwicira inzara. Abasore mubyiriza mu bakobwa, abakobwa muzibyiriza mu bagore, saro zarazara batumiye, saro zarabatumiye abagore nibo babogosha mu mutwe. Ni nabo baboza. Ukava muri saro ukaza muri repetition, uvuye kozwa n'umugore cyangwa umukobwa yaguteye karese mu mutwe. Ngo muzuzura umwuka wera mukuye muzavuza ibikubi, umwuka wera ntahari, ntawuhari. Ntawuhari. Hawe ntawe ntawe uhari uwo mwuka wera ntawe uhari ngo kuko utamusanze muri geto cyangwa utagusanze muri geto ngo biratandukanye ngo uwo muri salo ngatandukanye n'uwo muri geto yo ninde wabibabwiye intoki zabo muri geto zimeze nk'izabo muri salo mujya mu masauna massage bakabakorera massage bitsina bitandukanye n'ibyanyu abagore kubagabo abagabo kubagore turababwiza ukuri juru mujyamo ntago rifite akavuyo nkako. Siporo mukagenda mwambaye ubusa ngo muri siporo. Usibye abapagani bambara kandi byo namwe mwambara muragira ngo ijuru umuryango ni ryahe. Izo siporo wazazikoreye mu rusengero cyangwa ukazikorera mu cyumba cyawe. Si ukwiruka. Uzagura umugozi ujye usimbuka. Ariko mureke ubwami bw'Imana bwubahwe mu isi. Iyo tujya ni mu ijuru iwaba w'ibihu. Nibihumba byiza byabanesheje iyo tujya ni mu ijuri waba w'ibihumbi nibihumba byiza byabanesheje reba Yesu yambaye kora ari muri siporo Yesu kutajya gukiza abantu ati ndi muri siporo ati kutajya kuzura bapfuye ati rekare ko uyu munsi nta mwanya mfite
nagiye muri gym. Yesu nta mwanya yari afite wo kujya muri ibyo murimo. Yabuze umwanya. Erokano rimwe ari musori wenda wabona warabaye bisho. Yesu yabuze umwanya. Yakoraga ku manywa nijoro akajya ku musozi agasenga. Wowe ukubita amasahani 60 nangahe? Na breakfast mu gitondo uka cyera twiga muri internet twajyaga tubara amasaha bavuga ati mu bihe by'amezi atatu tugaje amasaha 1000 uka yabara none ukibagirwa nayo uziriza mu buso udufite abarokore bakunda ibiryo nk'umwuga cyangwa rush shobora kumara ukwezi iminsi 30 uri amasaha 60 ukarenzaho na breakfast imigati breba mayonnaise mambo murwara za pressure mukarwara ibintu by'imivudu ntimuramenya aho abantu bakirirana mu masengesho amasengesho ni regime urakimita amasengesho ni regime nziza uzasenga yitatu rero kutayijyaho kubita yitatu utaryo utanwe rero ukuntu uhita usubira kuri taye we nibundi amasengesho agahita gushyira kuri regime akabije akwirwa muri siporo mwambaye ubusango muri muri regime ndashaka ko dusenga ibyo ni mu gice cy'umubiri igice cy'umubiri gikwiye gukora sikondana n'igice cy'umwuka haleluya haleluya nabwiye ngo umwuka nakubwira ngo jya muri salo gukora umusatsi uzagenda umwuka wera nakubwira ngo siga inzara uzazisiga umwuka wera nakubwira ngo ambara birebire cyangwa ambare mini kuko nzi ko ari we muyobozi ibyo azakubwira azaba atakuyobye ariko niba utamwemerera ni ukuri iri juru ntuzarijyamo simuka ibyo ibintu Imana ishaka ko muhuza mukabihuza n'ubuzima busanzwe n'ibyo umwuka Imana ishaka ko mugira urukundo urukundo rutagira uburyarya urukundo rutarimo urukundo Paul yaravuze ngo urukundo rurihanga urukundo rugira neza urukundo rurababarira urukundo rurababarira ibyaha byose rutwikira amakosa yose umuntu wakubabaje kandi umukunda uramubabarira Yesu arashaka kubaha igice cyitwa urukundo urukundo rutarimo uburyarya munyikirize amen icya kabiri Yesu ashaka kubashyiramo imbabazi witoze kubabarira ababahemukiye witoze kubabarira abo mwahemukiye musabe imbabazi abo mwahemukiye kandi n'ababahemukiye namwe mubabarire Yesu arashaka ko mugira urukundo mukagira n'imbabazi twese amen babarira wa mukoresha wawe ugukoresheje aka ntibigende neza babarira mwarimu wakwigishije akaguhemukira babarira umuntu wese uzi wakomerekeje igice cyawe cy'amaranga mutima umubabarire Yesu yamwe ngarashaka gutanga ihumure muri riteraniro twese amen icya gatatu Yesu arashaka ko mugira ubuntu urimo duce tubiri burimo ubuntu gutabara ababaye no kubafasha pana kubatabara bisanzwe gusa ahubwo no kugira icyo utanga ku iricure kura ku bwa Kristo ufite imyenda 10 utanga umwe ufite inkweto 5 utanga imwe ntacyo uzabahumura Kristo arashaka ko urubyiruko arashaka ko abakristo mugira urukundo mugira ubuntu kurekura ugatanga biravango ibiganza bitanga bihabwa umugisha kuruta ibyakira Yesu arashaka ko witoza kumenya gutanga amen ufite bitanu utangaho sensa Imana izaguha umugisha ku cyo wakoze Yesu arashaka ko mugira ubuntu mu izina rye twese amen icyakane arashaka ko mwitoza kubaho mu buzima busenga senga no gusabana n'Imana iyo umuntu asenga abaganira n'Imana Yesu arashaka ko mwitoza gusenga era kuri bitoya witoze gusenga isaha muri wenyine witoze gusenga biruri wenyine witoze gusenga tatu bizagenda ukura buhoro
bigera ku kigero gishimishije twese haleluya nta ruhinja ruvuka ngo ruhitere urwuzura ingobyi ariko buhora buhoro birashoboka ko gusenga iminsi 3-5 utabishobora ariko hera ku isaha imwe fate bibiliya usome usenge Yesu azagenda gukuza buhoro buhoro icya gatanu arashaka ko mugira ingeso nziza ni character nziza ndumva twasenga kuko tubura kuba natinze we mana mana imbabare Imana yakoze kumpira ijambo twese amen umubibyi ngo yarabibye wenda abanyakigali ariko bamutiranye n'imirima yagiye kubiba ngo nijoro basinziriye umwanzi araza arabiba Imana yambwiye ngo Satani yarabibye ababibamo iby'Imana itateguye mu mitima yanyu Imana yambwiye ngo yari yarabibye imbuto nziza y'ijambo ry'Imana mu mitima yanyu ariko umwanzi yarabibye ababibamo ibindi bintu Imana itateganyije Mugambi w'Imana ni uwo kubana n'abantu ariko umwanzi nawe ari hafi yawe kugira ngo akubibemo ibindi bintu Imana idashaka kubana nabyo akubibemo ubusambanyi weho mu buryo bubabaza Imana ubuzima bwa bujye bubuhora bubabaza Imana kandi iyo umuntu ababaje Imana nawe aba yibabaza nakoze ubushakashatsi iyo umuntu abayeho mu buzima bubabaza Imana nawe ubwo aba yibabaza kuko umwanzi yabibyemo ibindi bintu Imana itashakaga kubibamo ariko uyu munsi hari byiringiro muri Kristo Yesu ibintu byose Imana itabibye mu mitima yanyu ije kubikuramo mu izina rya Yesu imbuto zose zitabibwe na Yesu mu mitima yanyu Imana ije kuzibakuramo mu izina rya Yesu Yesu arashaka ko muhinduka imirima myiza yera imbuto y'ijambo ry'Imana ukamukorera mu kuri no mu mwuka kandi yambwiye ngo byiringiro muri we hariho ubuzima muri we mubwira abantu iby'ijuru ibyororotse imitima muvuge ko bahiriwe muvuga ubundi buzima abafite imfune mubasinagize duhungire ku ibendera ibasha kuturengera hari ubuzima hari ubuzima hari ubuzima iri joro hari ubuzima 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 ndashaka kuganiriza umutima wahuye n'ingorane zikomeye umwanzi akakubibamo imbuto Imana itashakaga kukubibamo ukaba uri mu ngaruka z'umubabaro nk'uko umwanzi yakubibyemo indi mbuto ariko muri iri joro hari imbaraga y'Imana ibohora muri iri teraniro ntago ari biriya waremewe ntago waremewe kubabaza Imana waremewe kubaho mu buzima buhimbaza Imana Yesu niwe wenyine ufite ubushobozi bwo guhindura imiterere yawe kandi niwe wenyine wihanganira uko uteye ababyeyi bawe bamenye ibyakubayeho bakwanga inshuti n'abavandimwe bamenye ibyakubayeho bakwanga ariko Yesu yihanganira character zawe Yesu yihanganira imiterere yawe ari kuvuga ngo iyo miterere itaragenze neza ikababaza Imana muri iri joro yahihindura ugahinduka icyaremwe gishya ni ukuri gutinda mu idini no kuba mu itorero cyane iminsi myinshi no kuba mu magurupe menshi akorera Imana ntabwo bitugira abana b'Imana ahubwo kwemerera Yesu agahindura imiterere yacu nibyo biduhindura abana b'Imana umuntu ashobora kumara imyaka myinshi mu idini ariko ataraba umwana w'Imana ariko icyamuhe umugoroba Yesu akabahishurira agaciro mufite muri we kugira ngo mwitwe abana b'Imana mutinye icyaha atari uko mugitinyishijwe n'idini atari uko idini rizababona nabi ahubwo mutinye icyaha ku bwa Kristo kugira ngo mubeho mu buzima buramye Imana kandi mube mu buzima buramye Imana atari mu rusengero gusa ahubwo ubuzima buramye Imana ni nyuma y'urusengero umuntu wumva umutima we umwanzi yarawubibyemo indi mbuto Imana itabibyemo humura nta wugucira urubanza Bibiliya yavuze ngo ntihakagire umuntu ducira urubanza ngo kugeza igihe Imana umucamanza utabera ari izacira urubanza umuntu wese ikamuha ishimwe rimukwiriye kugeza uyu mwanya uyu munota turi kuvugana nta bushobozi Joseline afite bwo kugucira urubanza
uracyafite amahirwe muri Kristo Yesu. Ntabwo birangira, ntabwo birakurangira na haracyari imbabazi z'Imana. Hari amahirwe ya kabiri muri Yesu Kristo. Hari amahirwe ya kabiri. Zamura ikiganza cyawe tugufashe gusenga. Niba wumva hari indi mbuto yabibwe mu buzima bwawe, umwanzi yakubibyemo, zamura ikiganza tugufashe gusenga. Hari igice cy'amarangamutima umwanzi yangishe, akica imiterere yawe, igatuma utabana neza n'abandi, igatuma utabana neza n'abo ukoresha, igatuma utabana neza n'abo gukoresha, igatuma utabana neza n'abo mwigana, igatuma utabana neza n'ababyeyi n'abavandimwe. Zamura ikiganza, ongera utubemo imbuto nziza y'agakiza, kugira ngo tubeho mu buzima bufite imiterere nk'iya Yesu. Ni kubabona Imana ibaha umugisha. Hari ibintu byangiritse mu buzima bwanyu, mubaho mu buzima bw'amarira. Iteka iyo wibutse icyaha wakoze, wumva wiciriye urubanza, wumva wiciriyeho iteka. Ariko imbabazi z'Imana ziri muri iri teraniro, imbabazi z'Imana ziri muri iri teraniro. Gira umwete wo kuba aho ugomba kuba, n'ubu niho ndi. Gira umwete wo kuba aho ugomba. Uko nahoze n'ubu niko ni, isezerano ryanjye ntirihinduka. Ngwino mwana wa jyaho ugomba kuba, n'ubu niho ndi. Ngaho ngwino mwana wa jyaho ugomba kuba. Amaraso ya Yesu ntazigera ashira imbaraga. Amaraso ya Yesu ntazigera ashira imbaraga. Ndagutangariza muri iteraniro ko amaraso ya Yesu atarashira imbaraga ku buzima bwawe. Ntiwakoze ibyaha biruta ibya Dawidi, kandi nawe imbabazi z'Imana zamugezeho. Reka abari bazamuye ibiganza bahaguruke kubw'icyubahiro cy'Imana. Umuntu wese wari bazamuye ibiganza nagerageze ahaguruke, tubwire Yesu ngo amaraso yawe aracyafite agaciro ku buzima bwacu. Amaraso, amaraso ya Kristo, nazigera ashira imbaraga. Amaraso, amaraso ya Yesu, nazigera. Mana ndagushimiye, duhaye icyubahiro izina rya Yesu, kandi dushimiye Imana yo nyiri imbabazi nyinshi muri iri teraniro. Dushimiye Imana yirengagije ibyaha byacu n'ibicumuro byacu. Dawidi yaravuze ngo Imana ntiyatwituye ibihwanye n'ibyo twakoze, ahubwo yaratubabariye. N'Imana itaducurira iminsi yacu y'ubugoryi n'ubujiji. Imana itubabarira ibyaha byose twakoze kubw'amaraso ya Kristo. Aba bantu bahagase barahagurutse kubw'icyubahiro cy'Imana no guca bugufi. Tubasaba imbabazi muri Kristo Yesu, kandi uhereye none umwuka wera nabazemo, kugira ngo bahabwe imbaraga zinesha ibyaha bakoze. Iminsi bamaze mu idini, iminsi bamaze baba mu itorero, ntibari bagahishurirwa Kristo, ariko turabasengeye kugira ngo uyu munsi bahabwe imbaraga zo kunesha, banesha ibyaha, banesha ibyaha. Yohana yaravuze ngo bana bato, umwe muri mwe nakora icyaha, yibuke ko mufite umurengezi ku Mana.
uhagaze imbere y'Imana atuvugira kuko ariwe mutambyi uruta abandi batambyi bose, kandi ibyo inuma n'inungura ibimasa amaraso yabyo ntiyashoboye kudukiza, ariko amaraso ya Yesu yaradukishije. Haleluya. Imbabazi zawe Mana shita sire zugene bacho turatsinzwe tuvugitse manurige babas itaya sala wili bale tala wele gere mala sala wa. Hallelujah. Washoboraga kutabyitaho cy'umunyabyaha nkarimbuka, ntaricyo bya kugutwara cyangwa se ukabane, ariko shimwa Mwami Yesu duhaguruke dushimire Yesu ko yemeye kwitanga kadukiza. Dushimire Yesu wemeye kwitanga kadukiza. Haleluya, haleluya, haleluya. Niwe shoboye kubyihangani uradukiza. Oh, niwe shoboye kubyihangani. Turagushimiye kubwo urukundo rwawe rwinshi wagaragaje muri Yesu Kristo. Twari babi tudafite Imana rurema, ariko Yesu yaratwiyegereje aduhuza n'Imana Data wa twese. Haleluya. Haleluya sala yaroni astabone kita erasha kota aze hano. Dushime Imana yaduhaye Yesu. Jyewe nawe twari babi, ariko Imana yatanze Yesu aradukiza. Haleluya. Mwakoze kubana nanjye mu ijambo ry'Imana. Imana ibahe umugisha.